Ubwo se muhungu yagiye kuri live ye kuri Instagram. Yagiye ku mboga nkoranyambaga zose no kuri live kuri YouTube yarariho. Aratangira arasobanura avuga ati muvuga ibintu mutazi. Ati ngiye wo ahubwo ngiye no gushyira bimwe mu bitangazamakuru birimo igihe yabaye specific. Ndetse n'inyarwanda bajyane mu manza kubera ko mwabuvuze ibintu mutazi. Nkava ubwo duceceke natwe tutajya muri izo manza. Reka da. Na manza rwose nkishaka babu. Iceceka mbyivugire. Zo naburanye zirahagije. Iceceka mbyivugire. Wowe ugiye gukora rero uramufatanya cyaha. Boya. Ushatse kumbwira ko yago atari brand ambassador ibintu birimo yago reka tubyihoreje. To yaguye mfite ubwoba. Ubwoba se. Se umunyamakuru ugira ubwoba. Ubwoba bwiye. Ufite ubwoba n'uzi kugira ushaka ko tubyihorera kandi ari inkuru. Yarivugiye ngo twebwe ntago twajya mu mitsi n'umuntu udafite icyo guhomba. Akenshi umuntu udafite icyo guhomba aba yaniyahura uwo muntu. Yawe. None uwo muntu gute wajya kumugira brand ambassador ya kampani yawe mu gihe wivugiye ko ntacyo guhomba afite. Nyendeje. Ntago uzi ko ibibazo ngo bihari ari The Ben ufitanye ibibazo na coach gahere by'amafaranga murimo. Urumva agiye agakora ntiyishyure se amafaranga atabari kwiyongera. Coach niyihangane yamburwe n'abantu twambura ni benshi n'abantu twamburwa ni benshi. Kubera ibintu birirwa wirukamo, humura ntago ari hariya bizarangirira. Uri kumva? Imana izanze. Izagusubiza ntukihebe. Hari inye nkubona nkabona wihebyera nk'ukuntu wicaye. Wicaye nk'umuntu byashobeye. Aho umugabo we. Kagize indushye. Byananze byo. Hoya humura ntago araho bizarangirira. Waruririmbye gukira. Saho ibintu byarangirira Imana ngo yareke abantu bayo. None se Imana itandeka yareka Petero. Reka reka. Ese ugaba yiheba mu biki? Icyakoze mama n'Imana nanjye mfitiye imigambi myinshi. Wayemereye se kijya kugusubiza igasanga bibereye mu ntuza sha babo none si Imana ahantu hose kuyagera. Ninjye musore none uri ku murongo. Ku murongo w'iki? Imana ishaka. Ariko habayo n'Imana nyinshi da wasanga iyo tuvuga atari yo uvuga. Oya. Oya. Ku buryo se umurongo nkubonaho ariwo Imana ishaka. Nubwo ni icyaha ukoze kuba utekereje ko Imana yacu wayigereranya n'ibindi bintu. Oya ntabwo nzi Imana yawe. Ngiye Imana nzi Imana yacu ni imwe. Imana yanjye ni Elohimu. Sinzi nimba ariyo yawe. Uzi ko abantu bamwe ibiyobyabwenge bahita bumva irindi jambo. Oya bumvishemo Elohimu. Imana yanjye ni Elohimu. Imana yanjye ni iyawe. Uri kumva? Imana yanjye ni Alfa ikaba na Omega. Iyawe ni iki? Ngo ni iyawe. Yawe. Yawe se yitwa ngo iki? Yanjye yihorera ku njye nsigaye no kuyivuga nkatinya. Oya. Uzi ibintu biri kunkorera binarenze se? Imana ni nziza. Nk'uyu munsi ni iki Imana yagukoreye cya danjesi? Uretse kuramuka. No kugera. Nari ngiye guheraho. Nari mbizi nanjye niyo mpamvu mbese mbikura. Kuba nabyutse mpumeka nabyo ni ibintu byiza ariko ndi kubona nawe. Nawe se hari uwigeze abyuka adahumeka? Ndi kubona n'abantu be, hari benshi batuvuyemo. Bakaba babyutse se? Wapi. Babyutse baragenda bakora akisida, hari abakoze akisida urumva cyangwa bagira izindi mpamvu. Mbese ubu ntibari babyutse. Buriya rero Imana ikora ibintu byose ku murongo uko ibishaka. Nabo bapfuye ntagaruka Imana yabanze niko Imana yari yabipanze. Natwe twaramye ntacyo twatanze. Baba iby'Imana n'ibirebere byo byihorera wa mwana. Yatari. Wari uraho rero? Ndaho rwose ndashima Imana. Ko ndeba nta kabaraga. Y'Abayisiraheli harya. Oya. Ndashima Imana y'i Rwanda. Mbese ntago ari y'i Rwanda? Ntabwo ibintu by'Imana mahari wabizanamo ibyo bintu. Ntabwo ari blague, ngiye nshima Imana y'i Rwanda. Ngiye nzi ko ari imwe gusa. Rugaba, Rurema. Rukumbi. Si yo se nyine? Niyo duhuriwe n'Abanyayisiraheli. Ako babu uzakizwe reba nk'abariya bantu ukuntu basa neza. Bariya bana se buriya barasa neza kukundusha. Byonyine noneho bakiririmbira Imana. Bituvuga ute. Erega Peter dukorera Imana mu buryo butandukanye. Uriya yahisemo kuyikorera aririmba. Wowe nuko anabishoboye. Anabishoboye. Nanjye mpitamo kuyikorera ngerageza kubwira abantu ngo muve mu byaha. Data we. Ngo yewe data. Agahinda mba numva kanyishe babu. Oh yes. Reka nkwihorere. Kurasa neza. Ntasa neza se. Turi mu matariki yo guhembwa ntitwahembwe. Naba nawe sha. Ibintu by'imishahara ngiye mbyumva nk'igihuha. Nahise baguhemba utakoze. Umuntu ufite akazi rwose. Uzagake gashoboka. Sinzi hari umunsi ntaza mu kiganiro baba.
Oh yeah. Hari igihe utaza. Wenda ntacyo nzana. Ariko ndaza. Umeze neza? Namaze gutama abana makuru turi buze kugarukaho. Nari mwumva nicaye hariya. Wari urimo urabyumva? Twavuze ku makuru y'ukuntu yago umuhanzi akaba n'umunyamakuru yahawe ikibanza. Ejo bundi kibanza yari yishyurije kuri Twitter champion. Champion. Ngira ngo ari n'akavideo gatoya wenda k'ibyabaye kuri uriya munsi ngira ngo twafata akanya gato tukakareba hanyuma tukagaruka tuvuga no ku yandi makuru. Ekari aga prank kari gapanze neza. Ntabwo ari prank yabihakanye dore uri muri baba ndibavuga ko ari prank. Se rigabo bashobora kuba atari prank ariko ngiye nkayibona nka prank. Prank gute se? Ku buryo yaba prank yagwa akagenda akandika kuri Twitter akabwira cita ati mukomeze bimwe aba diaspora. Kandi bateganya kuzakorana niyo kampani. Ndiga muri prank barimo na Maria ritamwe namwe nyina abantu badashaka kuvuga. Oya iriya ntagari iriya yarite. None se yavuze ko avuga ko biba ba diaspora byayeze gute. Dore naramubajije muri press conference ati si bwana yago. No se nti. Ati ko wavuze ko ino kampani iba ba diaspora bakaba kukize brand ambassador mugiye gufatanya mu bibe. Bigiye kugenda bite. Ati biriya ni ibintu umuntu yabavugishijwe n'umujinya. Ariko yago no musoro utajya upfa guca ku ruhande yaravuze ati biriya nabyanditse nyuma yaho nari mbonye message y'umuntu uba muri Amerika ambwira yuko ino kampani baguze ibibanza ikibanza ariko bitararangira bitameze neza nyine bamuregareze hanyuma ati niyo mpamvu nanditse biriya bintu ariko nyuma yaho nicaye na kampani bakanyereka nkabasaba imbabazi nabo bakansaba imbabazi kibaje kunyereka ukuntu uwo mukiriya ari we kibaza ahubwo hari ukuntu biba bigomba kugenda mu buryo ahubwo mukiriya ashobora kubitwara mu buryo bitari byo ngira ngo naka video gatoya yanasubirijemo ibyo ngibyo by'abavuga ko ari planka reka dufate umwanya tukarebeho gatoya hanyuma tugaruke n'uburyo tubivugaho cyane yuko ni ibintu byiza umunyamakuru mugenzi wacu yahawe ikibanza mu mujyi wa Kigali umuhanzi mugenzi wawe yahawe ikibanza mu mujyi wa Kigali kanjye si ndi umuhanzi cyangwa wenda ahubwo uri umuhanzi ariko ntabwo uri mugenzi we nge ndi umudije ntabwo ndi mugenzi we ntabwo uri mugenzi we Okay. Abahanzi nibo bagenze be. Reka turebe umuha umugenzi w'abahanzi reka turebe ibyo yavuze kugerekeranya. Reka turebe ibyo umugenzi w'abahanzi yavuze kugerekeranya no guhabwa ikibanza. Umuhogo wabereye muri imwe muri hotel hano mu mujyi wa Kigali ni Marshal Real Estate yarimo iraheriza ikibanza ya Gopondat yamwemereye muri konseri ye Suwejo album launch. Okay. Nanjye ibibazo byanjye nabyumvise. Ntago ndi bukoreshe microphone. Nta kibazo ndavuga mu byumve kuko nta nubwo hariho brand yanjye kandi nanjye mfite brand. So turaza gusobanura impamvu. Nge rero first of all ndabanza gushimira ubuyobozi bwa Marshal Real Estate, nshimire team yose, nshimire iyi press conference kuba yateguwe, namwe mbashimire itangazamakuru kubera ko mutari hano ntabwo twaba twiciye hano, twaba dukora iki? Ngo twaba turimo kwikira igita tugaseka, ndabashimiye cyane, mwarakoze n'uyu munsi kandi muracyakora. Icya kabiri rero ku bijyanye na n'ibibazo Janvier, Dr. Nayubu, ku bibazo yarabajije, njyewe niba ndi bubyite igitutu, ntabwo ndi bubyite igitutu kubera ko yavuze ngo ese kuba brand ambassador cyaba ari igitutu naba narokeje cyangwa narateye kuri kampani, ntabwo ariko bimeze. Kampani hari amakosa yakoze ariko nanjye hari amakosa nakoze. Hano niyo mpamvu nababwiye ngo ntituze kujya kure y'ukuri, tuze kubwiza abanyarwanda kuri kuko bino bintu byagiye byageze kure. Bamwe baravuga bati ntabwo yagwa yarakwiye kuzana ibijyanye n'ikibanza yahawemo impano kuri social media. Tugira n'aba PR badusubije aribo bacita, bituma nyine bigera kure cyane. Bamwe baravuga bati se ibi ni ibiki, bamwe baravuga ngo ni prank. Ndagira ngo mbivugire imbere y'izi kamera zose ziri hano, ni nyinshi ndimo ndazibona, nta prank nimwe njya nkora. Abantu babyumve neza mbivugira aha, umunsi nakoze prank nabwo nzavugane nabatayemo. Nzavuga ati nabatayemo aga prank, ariko kuri ino nshuro nta prank ngiye ndategura ngiye nkayago ngo mvuge ngo ngiye gupranking abanyarwanda kubera ko ngiye abantu bankunda nago nzi aho baherereye. Sinzi niba ari abasaza, sinzi niba ari abakecuru, sinzi niba ari urubyiruko, sinzi n'ibyo bakora. Uretse kuba nshyira ikiganiro kuri Yago TV show abantu bakagenda bakakireba nkabona bakirebye ari benshi, ariko mu by'ukuri nago nzi ngo abo bantu baherereye. Niyo mpamvu nafashe umwanzuro uvuga ngo sinzigera mbabeshya, kuko nimbabeshya nzaba ndimo kubeshya amarangamutima yabo,
niyo mpamvu nyeka ko abantu banje kuri yago TV show bari connected nanjye niyo mpamvu banshyizeho igitutu aho ubwari bo bakajya bati garuka mu biganiro garuka kuri yago TV show tukubone kubera iki ntabwo nge ngira ibintu bya prank kabisa ibyo bintu mu bimenye umunsi nayigize nshobora no kuzivamo nge nkahita mbarabura ati yari prank nkaba nkivamo ngewe nkivamo so rero nta prank yari irimo hari amakosa company yakoze nanjye hari amakosa nakoze ari nayo mpamvu ntangiye mvuga ngo ndashimira company baranyegereye turaganira nk'abantu babagabo barambira bati yago hari amakosa ari misunderstanding zabayemo hagati yacu na team yawe ariko kandi nago bikwiye kuduteranya nk'abantu babagabo siko bimeze abantu barashwana abantu bagirana ibibazo ariko kandi ntabwo kuguma mu muri line y'ikibazo ari byo bituma umuntu agera aho ashaka kugera niyo mpamvu twicaye na Real Estate Masha Real Estate turaganira mbasaba imbabazi mu byumve neza ko nasabye imbabazi iyi company nabo banyereka amakosa bakoze nabo bansaba imbabazi twiyemera ntabwo bivuze ko dukwiye kuguma muri uwo murongo nasabye imbabazi nkayago TV show nsaba imbabazi nkayago Pondat nabo banyereka amakosa yabo kandi kuko nabo barayabonaga ko hari habayemo misunderstanding nabo baca bugufi dusabana imbabazi ni nayo mpamvu uyu munsi mutubonye hano kuri pano kubijyanye noneho n'imikoranire ni nayo mpamvu nifuzaga kubanza kuvuga gusobanura kuri ako kantu kugira ngo n'undi muntu ufite ikibazo kubijyanye nuko twaje guhuza bamwe bakaza kuvuga bati wenda ni prank yago ari muri prank kubw'indirimbo ye nge ntabwo njya nkora prank kugira ngo nsohore indirimbo no mfite imiziki myinshi ku buryo ndamutse nkora prank ngo nsohore imiziki ntabwo ubuse izo mbaraga se nazikura ntabwo izo mbaraga nazibona ngo mbanze ngo ngira agapuranka ngo deni nshyireho umuziki ntabwo ibyo bintu mbigira kabisa abakunda ibikorwa byanjye ndabubaha baba ari benshi baba ari bakeye I don't complain naranabiririmbye mu ndirimbo yitwa amashaga ndavuga ngo nyuzwe naho ndi sindebe iby'abandi I see some future on me sinshaka guprovinga abantu bapinga ibyo nkora no I'm not complaining. Ntabwo nshaka guproving abantu ngo babone ko ndi umustari, babone ko ndi umuhanzi urimba neza. No. Nsohora umuziki kubera ko wabonetse. Iyo umuziki utaraboneka ntabwo ngusohora. Iyo ikiganiro cyabonetse nkibatamo. Bivuga ngo ngiye akazi kabonetse ndagatanga ntabwo ngatanga ngendeye ngo nagombaga kubanza ngo kubeshya abanyarwanda ngo kugira ngo baze kureba ibyo nasohoye rero umusaza Janvier ndetse n'undi none prank urayibona hehe kavuze ko ntambaraga yabibonera mwebwe muzima ubonamo umuti zo gukora prank ubundi izi kintu wewe wari wakora kibuka cyemera ni iki se pita prank ni ikintu kibi gutegura indirimbo ni nk'umwana none se kucya yihakana niba ari nziza nuko atajya yikora none se wushingira kuki mushinze akayikora mbwira nka prank uziyago yakoze iri yari niyo yonyine nzi plank irimo hariya ni iyihe ushatse kumbwira ko nta kibanza bamuhaye se ushatse kumbwira ko yago atari brand ambassador ibintu birimo yago reka tubyihorere ufite ubwoba se umunyamakuru ugira ubwoba ubwoba bwe ufite ubwoba nuzi kugira ushaka ko tubyihorera kandi ari inkuru isi ngiriya ngaho yivuga nyine uvuze ko ari plank gutari plank se plank ni iki plank ni ukubeshya abantu ibintu byateguwe ukaba reka nkwe nk'urugero ariko iriya ntabwo yari plank yari plank ariko yateguwe neza urabona yateguwe neza ku buryo nta n'uruhare washinze uwo bayikoze urabona papa cyangwa ujya gusohora indirimbo bita bambe basohoye amafoto ya Rocky asa n'uwateye ive sibyo ariko we ntiyigeze avuga ngo nyine ateye ive kuba ifoto yagiye hanze yajya hanze ni ibisanzwe bagombaga gutegereza n'uwateye ive n'uwakoze ubukwe ngira ngo yabanje gusohoka izo ya TV ameze nk'uwa TV ahantu gutya noneho bahita banakora noneho izo iyubu harya kiriya gihe ntabwo wakoragayo ntabwo kiriya gihe nari impari nawe uri mu bantu bari bize kari agashinga kari agashinga twakize neza jya wemera Peter jya wemera neza nigeze ngahakana bajye bicara tubaze bike nigeze ngahakana ariko ngo niko kakwirukanishije wanjye ntabwo banyirukanye ngo washatse sha ngo wari gasubuge bw'icyuma cya mucoma ariko ihene rwose y'inkunguzi ihene y'inkunguzi yari gasi icyuma cya mucoma ari gasi icyuma cya mucoma ntabwo banyirukanye ntabwo banyirukanye ahubwo ibaze ariko kujya kuje kuri televiziyo kandi usobanura ngo ntibanyirukanye mvuze ko yagukozeho gusa ntabwo nigeze mvuga ko bakwirukanye ntabwo yankozeho iriya ntabwo byari bihuriye ariko njyewe ni fresh muri rusange yago yakoze step nziza yari ivuganiye urumva igitutu kampani kijyaho cyangwa nticyayijyaho
finally cyambere nuko icyo yasabaga kibonye none se utekereza ko company ubwayo mu kiganiro n'igitangaza makuru Isango Star umuyobozi wiriya company uriya nyine n'undi wabonaga hari Marshal uciye kuri n'umuhanzi nawe n'ubundi yari ivugiye ngo twebwe ntago twajya mu mitsi n'umuntu udafite cyo guhomba akenshi umuntu udafite cyo guhomba aba yaniyahura uwo muntu yawe none uwo muntu gute wajya kumugira brand ambassador ya company yawe mugiye wivugiye ko ntacyo guhomba afite wewe gute uya societe n'umuntu udafite cyo guhomba ariko nibyo ntago oya ariko ntago bigeze bajya mu mitsi nawe ayigiye mu bicaye no kuri tebo baca bugufi barapfuka mu musembe babaze bicaye kandi nyine atari imitsi nyine baratuje baravuga ati umuntu yana duhitana ah eh urumva ntago bigeze bahangana nawe bamuha ikibanza cye bamugera brand ambassador ese umva bigeze bajya mu mitsi none ho yago buri abamugize brand ambassador wa mezi 3 wenda kuba ya 3 nayo ariko nayo ngayo se miliyoni 20 mu mezi 3 nayo ngayo kuri bwo ariko kandi hari harimo n'impano ubundi seze bazamwishyura ngayo kuko oya biratandukanye no kuvuga ngo kuba yabaye brand ambassador byo nimazishyurirwa azajya yishyurwa buri kwezi ikibanza azajya bamwe none ikibanza cyo barakimoye kuba kimwemereye nk'impano ntaga rugo ngo barabihuje ko babisobanuye hariya muri press conference ntago babihuje hanyuma kandi yago nawe yabajijwe kubyerekeranye no kuba yaravuze nyine ibyo ngibyo arasize isura mbi company akavuga ati nabateka mitwe nabaskama bashaka kuducurika aravuga bati ariko ngiye yago nakoresheje ijambo guscaming ati guscaming ati bibaho kuri online ati biri umuntu scaming ntagagira address yakorera ati ngiye nabivuze kuri ya ati ariko ntago scam icyo twe tuyita mu Kinyarwanda ntago ari cyo bivuze bya bindi nyene mwigishanye Kinyarwanda mwa ni na ni mvugo mu kazi hindu rukundi nyene ahubwo ikintu cyabayeho urumva wumvishemo no muri ya video ko yavuze ngo ngurumva nyina ratwitinze ngabo ba PR ngabo bacita ngo baraza batera ho comment n'abayobozi ukuntu ariko yagwararenze bro yego ni bad man we nago buri kubibona buri yego ni bad man we ni umureba mari nakuri yasobanura gubona kuri amutipe ari umustari oya yaga ariko ntago ibyo ntago tubigarukaho kuko ubu ngo basigaye afite management iba muri Canada n'ukuvuga ngo uriya hari umugabo bari bari kumwe niwe bari gukora nka manager we niwe bazanye gusinya ariya amasezerano n'umugabo ufite company iba muri Canada ndetse yanavuze yuko ibihangano bya yago bigiye kuzaba biproducing na NBC kuva muri Canada ngo ubu ngubu bari gushora magera muri miliyoni 500 wow urumva ko bigiye kujya kundi rwego miliyoni 500 eh ni sawa kabisa ni sawa cyane no murajyahe murajyahe sawa umwe murajyahe muvuga ko ari plank ubwo ugiye ngo nijyo 500 ngo ni muraja he babu kongenshi musaza mu guturuka tabagwe araje abira ni 500 aya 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 ku buryo none ibiganiro bya Yago TV show hari bizajya bibera no mu cyongereza none oya wa munsi abiye akazi se urakizi se wowe ah cyongereza man icyongereza se ntago cyakunyana gukora kuri Yago TV show igiye kuzajya produce ngira muri Canada oya man none se we ntazakoraho Wese ushatse kuba ko ntacyazi? Ngamuye munyu. Peter, wikize ku munzani ugeranye nawe mu cyongereza. Wowe hari intro, hari intro nk'iri ufite. Aha. Kandi babu uzanzanira ibibazo. Ahubwo uzabyizanira. Ahubwo wenda bizaba bihari byerekana. Wundi inkuru wayihoriye. Ko yatambuye. Wayikwepye kuva kare. Iyi nkuru wayiretse ukanyera amahoro. Reka ino nkuru mbere yuko nyereka nkubwira ikintu cyabaye. Wabonye amatayito menshi y'abanyamakuru bari bagiye hariya ko bavugaga ngo citana yago batanye mu mitsi. Zari zo tayito. Buri munyamakuru wese wahageze n'iyo tayito yanditse abenshi muri bo. Kuntu byagenze rero urumva buriya yago yaravuze ati nge naranditse kuri Twitter abo ba PR baraza aribo bacita bateraho comment. Njyewe nasubije nde cita cita nanjye naramubajije ati se nyakubaha bwana cita cyane ko mwanibarutse mu banze mwonkwe ati guturi PR wa company mukaba mwara sponsorije igitaramo kuva gitangiye kwiza kirangiye ukaba utaruzwi n'uwo mwateye inkunga mwanahaye impano ukajya gusubiza akagufata nkaho wigize umuvugizi wa company kuko yago muri Twitter yaranditse ngo ndabona wigize umuvugizi wabo saho umugabo gukanja amanwa bihera ubwo ari we wasobanura iki None se kuba ataramuzi nibyo bimwambura ubu PR ahubwo se bimugira gute PR gute ushobora kuba ushinzwe communication ya company sibyo ukaba utazi umuntu mwahaye amafaranga mwasponsorije ninde utazi undi yago ntagazi cita kari PR wa company uko yaranditse ngo ndabona wigize umuvugizi ariko PR ntanahurira na sponsorship eh. ashobora kuba deal yabaye adahari we bakamubwira ibyo avuga amaze kubona ikibazo kibaye
akabaza bosi wa TKS imeze gute bosi akamubwira ati umuntu twamwemereye ibintu rero uvuga gutya wenda nyine niko byakagenze ariko byaje kurangira avuze ko yatanye oya byaje kurangira avuze ko yatanye inshingano nyuma y'igitaramo eh urumva nabyo birashoboka ibiri ya gahunda ntago yarayize ariko ibyo ntago bikuramo ko yaba ari PR nibikuraho kubona gusa nyine wa mugani ari bari babiri bafitanye urunturuntu numvisha avuga ngo niyo mikoro sina yifata urumva abantu bari gukoresha muri amezi atatu bazakorana bari gukoresha mikoro ya brand ya Chita Magic kugira iyo abantu bari kuvugira bari kuri pano mwayishyireho hano abantu bakayireba twebwe ko nta fiti natugira oya ndavuga iyo brand muyikiraho hano twebwe abantu bazama gukora video ukureho amajwi nubwo nta kazi ku brand ambassador baduhaye twitwayishyiraho nta kibazo umuhungu kuva tabagwa aravuga ati ngiye nta mikoro ndi bukoreshe ngiye hariho nibi bibi nanye mfite brand yanjye ntago bibaho ati nimutanye mvugo munyine murabisokoza uko byogosha mu mezi atatu ubwo bazaba babanye bate baza do wabonye ko Marisha Ruje ko ari yafite playing a video maze urebe ushyiremo namajwi gakeye majwi twabyumvishe ko yavuze ati sinyifata nanye mfite yanjye reka ari ahita reba muzi hari yitanditseho nakayibura gacita nyiraya ahita yifata akabuze umuguzi gasubira kwa nyira subiza inyuma bawe rusubiza inyuma muri gano musitari mana za kamaro kwa brandi cita uravuga ati reka mbe gufata boro yanjye ati umuntu yanze atanayikubita hasi mama we gira utyo umpereze mibiri byanjye kandi zingu twangushye wapfuye yaranyarutse kabisa oya ni Samari nitwe dufite ikibazo cyo kutamenya agaciro ka branding ariko nkuri aba urumva niba bagiye no kumara amezi atatu bamwishyura kubugira ngo aba branding ibintu bya branding arabyumva ubwa mbere mbonye ko cita yesa batura boroye ntabwo nabyite yewe ari ku company y'impa akazi ko kuyibera brand ambassador ntabwo nari kukemera kubera iki ntabwo nabishobora nuze ne nta bushobozi mfite bwo kwigurira iki banza mu mujyi wa Kigali naba habahe bakiriye wowe se oya jewe naba wowe yese ndo wala nitukaje tubeshanye peter ako wala nta kibanza nzagura ndajya guhagararira company igurisha ibibanza ninde muziranye uri ku rwego rwo kugura ikibanza nigeze nyigura ngewe ubwanjye mbere yuko njya ari cyo nibashiriye ubanze ikibanza umuntu azagira mu mujyi wa Kigali ari cyurusoro gusa no Kigali kuri abavu nitukaje tubeshanye wenda ari uruganda rw'icupa bakugira brand ambassador kubera ko mfite umunwa nanywa urumva ari amazi nayanywa ntufite amaboko ntiwahinga nahingaho ntaguze nakwatisha arya bagahita kwatisha ibivuyemo murabigabana da Marishari singwirariho aka kazi yukama naba nari kugafata rwose abantu bamwe bizaranyira ikibanza bagize mu mujyi wa Kigali wese naba nta kibanza nakwigurira koko nkajya kwa mbarangire ndese ariko politiki ukiranwa n'abantu benshi mu bantu bagukurikirana ndimo njye nshobora kugura ikibanza ariko ni ntabwo nagura ikibanza ninde muntu ufite amafaranga ashaka aba yarabuze aho akigurira wazamunyereza ese ikibanza kirengeje miliyoni ubwo nka zingahe si 20 bahaye yago ayo mafaranga hano ku isibo igihe ubakoreye reba guhera muri 2020 ukorera isibo wabaguze 2020 bakabikomeza njyewe mfite narubwo bunyemera no kudiscussinga ku kibanza narubwo bukomera kuvuga ku mafaranga amakuru ufite uza abakene uko nari ubusanga bavuga ngo Messi twamugurishije miliyoni 900 tuvuga indi ngingo ndagushye ariyo ufani iriyo yefanare ariko ndinda gukonare nje nkunda reyo ubusanga urukumva ubusanga rwose abagabo bicaye ku kabari bari kunywa akayuki akayoga katuru wasa bavuga bati Messi twamugurishije miliyoni 900 ibaze bakugize nka brand ambassador wowe bakajya kubara imibare bati kuva twafata babu harya twagurishije bibanza ahubwo cyakora mise ndema bona kampani n'uko n'amakampani akora amatrivia akajya kubaza ati urumukiriya uti oya urumukiriya barakubaza wabyumvise eh watumenye uti eh amakuru aya uzi kampani wowe mbona yakwamaza ari kubaza bakiriya oya yihore yewe gadi kondo ariko babu hagiye ikinyamakuru Davis nubwo yatubeshye nganye kutuzanira kondo munizize ariko ufite ibombi cyane b'abakristo cyane turagira kuri kondo mukabibuza n'ubukristo w'ikinyabupfura mu ruhame nonese abakristo nibo barangwa n'ikinyabupfura gusa n'umuntu usanzwe agira ikinyabupfura ntabwo ikinyabupfura bisaba ubukristo ariko se we bundi wa mugana ari umuntu ukugura itabi
nukuguriye ubwo bwirinzi ubu kugiriye neza nene kondo muri tuyigeraho Peter Juna yivuga kubera yuko ni ikintu kigomba gufasha eh ngomba ngomba kuyivuga kubera yuko ni ikintu abajene ibaza umujene ushura kugira ubwo bwo kujya kugura kondo kandi wowe ubishobora ukazigura nta kibazo ngenda mutse nyikene nayo yeah nuka biseke Peter kwirinda ni sawa bwo kwirinda bita kwirinda brand ambassador rero hari ne sano na Davis ah bose byaheze mu mishinga ee muzeriza zaza nzamamaza nabo buri ushobora gusanga baragize nk'icyo kibazo nk'icyo nari mfite ikize cyo kuba nta bakiriya bazabona abo baziranye nta mashashi bakira ariko nibyo iyo ugiye gukora business ureba bakiriya ba hafi ukavuga uti nimba nziranye n'abantu bajya kureba bakora ibi nibi babikenera Nzira nyina bakoga ngo muri bo ngo haruwo babazaga ngo karite yako gakingirizo bakavuga ngo ndayibwirwa n'icyo Babaza se ni kameze neza ati ntabyo ati dimbi ndore umve nko nzabipima ryari ko nako njya nkenera eh ariko nibyo da harano batagakenera yutaje gukora ibyaha bose se ko nawe uri imariye ntabwo kondomu ikoreshwa gusa n'abagiye gukora ibyaha n'umugore n'umugabo bakoresha kondomu nyine niyo mpamvu mubwiye ngo muri bose ntawe uri muri Mariya eh ahubwo wende ibyo ngibyo byaba byumvikanye ngira ngo rero ubwo ngubwo rero n'inkuru ya yago naho ngo twayigarukiriza ubwo ngubwo n'ugushimira na yago ko bakemuye ibibazo byari biri hagati yabo kandi bakabikemura mu buryo buri professional bagakorana ziriya nizo deal tuba dukeneye kumva muri entertainment muri rusange abantu twabishyizemo blague n'iki umwanwa cyinshi ariko tuba twishimiye intambwe bateye uko ari babiri kandi Marshall ibintu aba yakoze ni byiza ntabwo ari buri muntu wese wumva ko akeneye umuntu wo ku branding a business biba ari ibintu bikenewe ngo n'umukobwa wabuze umuranga aheze mwanyina abasigaye biranga ibyo byari bya kera twatwite ibyo bise biracyakora ko biranga basigaye biranga rwose ibyo ntabwo ari ikibazo bariranga ati twabazanye guteza ne bayishyira kuri za Snapchat nayo kuri Instagram bakiranga none se hari ikibazo baki branding ada hey none ora nabivuga bakobwa ati twabazani ibiciro twabikubise hasi bakanigurisha se oya ibiciro ntagari bigurishwa gusa niki ubwo ntashobora kuba muno kugurana butter trade kwaje mu trade kwaje mu gutura gatanga iki sa kaboko musatsi umwanya ugatanga umwanya a time yesa amafaranga se shawa hagize uzanga muhicyanje akanyihera amafaranga oya ntaga amafaranga yose afite agaciro kamwe wasanga igihe cyawe ari cy'amazimba bwe nyina ari amakocha ya moyi bigiye na amafaranga wasanga igihe cyawe ari amafaranga muri zi ubigiye mfite koko nyima z'ikibabu igihe cyawe gifite agaciro nk'icyaya amakocha ya zi ya mugabe ye cyose namba nayo ahubwo nayo rero yenda bari kunumba ngifite rwose nka yambona kimwe cyaranja mu myanya y'intoki ntacyo nyimaze oh yaje ugifata ugikomeze nubona cyakugeze mu cyo ugifata ugikomeze igihe na amafaranga azagira uzanye mwiheri cyanjye dukomeze ku yindi nkuru yego Fally Ipupa yatangaje ibitaramo bibiri agiye gukorera mu mijyi ibiri ariyo Goma ndetse na Bukavu ni ibitaramo bizaba ngaruye muzo mu Rwanda ariko ntazo mbe nkukubise muzo mu Rwanda yego ngaruye mu nkuru zo mu Rwanda twikubite kwa se mu kwa mushuti wawe mu gikondo ya kane mu se mu ngo kubera icyo umuntu mu gutwerera ni umunwerera cyane n'imbaraga nyinshi Se muhungu urabona iriya ni iriya ni ikinyamakuru kitwa Review Journal ni cya Las Vegas. Hana ariko yaravuye muri douche. Oh iriya foto niyo bakoresha urwenda niyo babonye hafi. Ni ikiya cyo yaravuye koga. Kubera iki? Wabwo ni bora mubonye isamaze koga ndaguhakanya. Se urabona itatos. Nimba ari kuri Amerika yamaze koga se warabibonye ndaguhakanya. None se urabona iriya misatsi itameze nk'inuzi yaguye mu mazi. Ngenda ubona idasokoje. Ndabo ntagitose. Iranatose ze buriya nimbora nayibonye se muri screen itose ninde wo kuguhakanya ni iki cyayize kuri hakuye uyu mwana w'umuhungu mu mumushaka iki n'umwana naga ari umuhungu ni iki kuko no mu biganiro byavuga ko ari shangazi hari shangazi umuhungu baho se twese ibi ni ikira eh shanga gore gabo umva nkubwire gore gore Iki ni kitangazamakuru cyitwa Review Journal cya Las Vegas. Ino nkuru cyanditse ku itariki kanze nkubwire ni itariki cyanditse yo mbanye fete. None ngiye mfite n'umunya kandi ubwo ibibazo nakubajije ntago wabindi wabizana ibisubizo. Nabizanye.
Ntugire ikibazo. Kora hano sha. Ntugire ikibazo none ngiye ngufitiye na nimero. Umunyamakuru wo kuri kira kinyamakuru twanamuhamagara. Oya. Ibibazo nakubazaga kandi narakubabwiraga nti uyu yanditswe inkuru. Ni inkuru koko yararangiye. Ariko ni impamvu niyo yatumye aza mu Rwanda bamudipotinze. Cyangwa yizi. Ndabigusobanurira ibyo ngibyo rero. Nta kibazo ntugire ikibazo. Bereye uko nabimbwira akora. Ndabigusobanurira. Ubu ufite confidence uri kumbwira uti ndakumerera nawe uyu munsi. Uti ngiye wa makuru nayo. Ni ukuvuga ngo bereye uko nayambwira. Reka nongere nkoraho. Ngo reka nongere nkoraho. Mbwira bamudipotinze cyangwa yizi. Wari kuse kushaka kugera ko bukeye bwaho. Ntabwo uzi ko nabona bumvaga ikinamico bategerezaga cyangwa urunana. Bakavuga bati bukeye bwaho. Wowe nge mfite amashyushyu uri kuntinza. Byagenze gute? Oya, wivumbizo wenge. Nubwo ngo ku itariki 6 z'ukwezi kwa 2 2023 saa 5:33. Igitangaza makuru Review Journal gikorera mu Las Vegas. Cyanditse inkuru kivuga yuko uwitwa Eric Semuhungu yatawe muri yombi. Eric Semuhungu imyaka 28 yatawe muri yombi. Oh yes. Ni 28 ariko kuva yaba umukobwa. Oya kuva wa wasanga ari kuva yashaka. Oya kuva yashaka n'ngo 28 igera. Kubera ko umugabo we yapfuye bamaranye imyaka 3. Umugabo we. Ariko ibyo gukobwa niwe wabimbwiye. Ariko nanjye mubwiye ko ari umugabo we. Nubwiye ko ari umugore we. Hanyuma polisi yavugaga yuko yamutaye muri yombi nyuma yaho bakiriye ikirego cy'umuhungu wavuze yuko yafashwe ku ngufu n'Eric Semuhungu ndetse akanashyira hanze amavideo ye ari kumusambanya yamusindishije. Ni ikinyamakuru ndetse uwo muhungu yavugaga yuko byabaye muri 2018. Semuhungu yashyize hanze amavideo ya Snapchat ndetse n'amafoto y'uwo mutipe y'uwo mu victime urumva mwita mu victime n'ubundi. Hanyuma nyuma yo kureba amafoto ye Semuhungu yashyize hanze nibwo yahise ahamagara polisi bagashyiraho the victim uri kumva cyane ko ayo mafoto yamugezeho biciye kuri WhatsApp yohererejwe n'umuntu atazi bivuze ko nyine yasharinze mpaka bigarutse kuri nyayo ubwo aho ngaho niho polisi yatangiye kugenda kuri Semuhungu bwa mbere. Semuhungu yaje we kukoresha ubundi live kuwa gatanu ariko azahindura n'izina ubwo bamwita ngo iki niba yarabaye umukobwa se bakamwita kobwa se se mukobwa oya se harimo se ngo yabagomba kuma ngera kobwa kobwa dago noneho nuko tuba turumiye ngo nyamukobwa ngo yagize gutya ngo byahiri agira ngo yagiriye kurari ngo yagira gutya ngo arahuruduka ngo bacanye telefone abara kame ngo bamwambitse ngo imyenda ngo ahubuza ngo batangiye ngo gufata amashusho ngo ariko nayo ayifata yinezeza abantu baranatinyuka. Hanyuma kuwa gatanu ejo bundi nibwo Semuhungu yagiye kuri live ye kuri Instagram ku mbuga nkoranyambaga zose no kuri live kuri YouTube yari ariho aratangira arasobanura avuga ati muvuga ibintu mutazi ati ngiyeho ahubwo ngiye no gushyira bimwe mu bitangazamakuru birimo igihe yabaye specific ndetse n'inyarwanda bajyane mu manza kubera ko mwavuze ibintu mutazi. Ubwo duceceke natwe tutajya muri izo manza reka da nta manza rwose ngishaka babu iceceka mbyivugire zo naburanye zirahagije iceceka mbyivugire wowe iyo ugiye gukora rero uramufatanya cyaha mboya. Semuhungu turagukunda rwose. Ninde wavuze ko mwanzeze ukora ibintu byiza komeza aho. Oya nanone nawe iyo by'abana b'u Rwanda babu wandetse. Okay sawa bihakane wowe ufite agahanga gato karinda urugomo ntari bikomeza umushimagize. Hanyuma rero aravuga ati ibintu mwavuze ntago ari byo tukubera yuko naba ndinde wo gukora ibyo bintu hanyuma leta ya Amerika tukajya mu biganiro ku buryo imitisha mu ngirangarura cyangwa imfunge. Ariko amakuru ahari ibyo nkubwira ko yagarutse kubera ko yabaye deported yabanye n'uriya mugabo we bakorera ukwe muri South Africa yagendeye ku byangombwa bya South Africa hanyuma umugabo we yitaba ima apfa bamaze imyaka 3 babana. Si kuki udashatse ko nawe yitaba imana nuko itamuhamagaye mpari wese yapfuye hari kuki wemeje ko yapfuye wemeze ko yitabye imana oya gupfa byo yarapfuye naho imana yamuhamagaye mpari naza nkaje vuga ati yaramuhamagaye nubwo wenda titabye mpari. Hanyuma yapfuye amaze imyaka 3 babana muri Amerika iyo umuntu yakujyanye uri umugore cyangwa uri umugabo we bisaba imyaka 5 kugira ngo ubone green card. Ntabyo narinzwe rero yapfuye hashize 3 ibiri biramuvanye nishikirega mbonyo njyana Semuhungu ariko yabigishije benshi nawe yazabikwizeza
yayaye abantu none bagaho we harabo yabyizezaga yuko nyine azabafasha kubona amaviza nimba nawe wumva waje namukubwirira nasubira ibwo tuzavugana yaba kujyanye ari asa ari ari abaye ari mukamubiganiraho hari ari gucumbika hano mu mugi ehe hano hano mu mugi se ntago zaba yari naho abari wahageze ntahagera niko bavuca uri huta koko urumva wabonye uva y'amahoro ntago ninjiye wabonye uva nabonye nabonye rwose amahoro rwose ndayaza kabisa mpamvu ndi kubona nibombaritse wicara wibombaritse winonera winonera wakagize indushyi ubwo nkubwire umuhungu ubwo urumva yari amaze imyaka itatu ntabwo yagombaga kubona green card semuhungu yari amaze imyaka itatu ntabwo yagombaga kubona green card hanyuma ibyo bintu bibaho ataraba umwenegihugu wa Amerika atarabona na green card ikindi cyagombaga kubaho rero we yavuze yuko ngo yamaze umwaka wose kuva ku itariki 6 Gicurasi kugera 6 Gicurasi none n'umwaka ngo ari muri immigration immigration ntagereza igira immigration ntiyagufunga we yavugaga ko yari muri immigration ariko bazwa ibibazo by'umwaka umwumva we bibaho se kukumarana umwaka uri kubazwa keretse wabanje kwanga kuvuga ukagorana kandi si icyaha yari yakoze cyadanje ngo byagoranye hanyuma icyabayeho ni iki rero nta green baramubajije bati ibyo byo byavugiye no muri live baramubajije bati igihugu cy'u Rwanda hari ikibazo mufitanye ati yego turabona ko waziye ku byangombwa byo muri Afrika ye atari kose igihugu cy'u Rwanda hari ikibazo mufitanye ati ntacyo rwose kuko na papa wanjye yakoreye igihugu u Rwanda se hanyuma se mu Rwanda hari itegeko rihari rihana abaryamana bahuje igitsina ariko hari ubundi buryo bwo kuryamana buhari gupfumbatana nta kintu mwakoze Jena rinzi ko ari ubyari yo nzira yonyine bakuba bikoramo yo guhuza ibitsina nk'uko bivuze. Oya. Babihuje bafite bimwe bimeze kimwe. Abenye yo yo shobora kubugira. Ko yirani. Shobora kubusenga. Noneho urukumva. Aravuga ati igihugu cy'u Rwanda kiramubaza abo ngaho muri immigration baramubaza bati Rwanda kandi. Ati ko mu Rwanda nta tegeko rihari rihana abaryamana babihuje ati kucyumva utasubirayo babifite ibiteye kimwe ibiteye kimwe oya ubwo kuva umukozi w'Imana abyemeye ntabwo nabihakana ariko inkuru ya muryo he yashishikaye dore ntabwo bamuzize uri kumva ati nimba nta kibazo wasubiye iwanyu ubundi urarwana n'iki kuki uri kurwana ko tugusubiza muri South Africa ko yashakaga ko bamujyana South Africa ati rero byaje kurangira umwanzuro nta wundi ari ukugaruka I Kigali we avuga ko yaje abishaka ariko ntago ari byo amakuru nuko yaje atabishaka none se n'ubundi ntiyajyaga azagasubirayo nimba yaraje abishaka se kuki yazaga akamara ukwezi baramubajije igicuro amaze kuza mu Rwanda avuga ko ari ebyiri aravuga ati ubwa mbere namaze amezi ukwezi kumwe ubundi mara amezi abiri sha se mungu yigeze no kwisukira utudolari ku byuma byanjye ndi gucurangira kuri Pegasus havuga ngo muri inshuti ukabihakana ubu se shaze ayo mafaranga yaguhereye ubuntu se nta nkurikizi haguze abakire ukuntu iyo ucuranze neza njya numva ngo nta cyubu cy'ubusa bajugunya amafaranga njya numva ngo nta cyubu cy'ubusa ahubwo wenda keretse nimbi nyinshi usese mungu aracyayajugunya keretse nimbi nyinshi wishyuye kubangamiye kuba wayivuga aracyaya aracyimeze iki ngo nta cyubu cy'ubusa se mungu wayazanye amadolari atayazana imitu ako sugara afite imitungo y'abandi reka mbyihorere nayo bwa ko imitungo urumva ni ibibazo ajugunya utudolari rwose ku byuma byanjye ubanza ari mpamvu bitakinakora twari tuvunjishije twari tuvunjishije se cyangwa twari imbumbi imbumbi amafaranga ni amafaranga babu ntuzasuzugura ifaranga ariko bamugaye ko ryaba ringana kose oya nibyo ikibi ni ikiguzi wayatangiye ni umuziki gusa cyangwa nyuma yaho hari icyakomeje ni umuziki gusa ngese ko nkora muri pati gusa nawe afite pati ndakora ahubwo ngira ngo niwe wari uziye ahubwo nkora muri afite pati ntabwo wakoze muri afite pati ya show ya platine ugiye kubihakana wacuranzemo ni ukubera ko ntari nigeze ncuranga muri pati hari igihe hose rero wacuranga ahubwo ubu niho hambere wacuranze hose rero wacuranga hose ntabwo mpacuranga hose ubwo rero ni uko nk'uko bimeze umuhungu naze nyine twubaka u Rwanda nimba nazanye amadolari nyine nayashore atanga akazi n'imirimo ku bagiye batandukanye uri tayari kugafata ariko se ntibavuze ko wavuye ubwo ntiwagakoze tayari nta kuntu naba nagakoze kitangazamakuru se urumva ntayazanye
Ni fresh. So nukuvuga ngo se muhungu baramudipotinze. Urumva ko itangazamakuru nayazanye nagakoze kabisa. Ni inkuru ibabaje se cyangwa ishimishije? Ose tujye dushyiraho n'umwanzuro. Kuri inde se kuberwa bireba biterwa n'uruhande ruri kureba. Oya turebe impande zose. Ku mpande zose kuri se muhungu birababaje. Kuko urumva ntago wa Las Vegas nguze gutya kuturamo. Uri kumva hanyuma kuri twe nabwira ababaje kubera yuko urumva niba bikoreraga hariya nati ha nazabikorera. Nabwo mise nsanga yababaje. Ah, wese ndabyanzura gutera. Nati hano aho uravuze ngo twajwe. Oya, urumva birasaba yuko abayihari. Nise mbabeshye. Ubwo mu gutegeza ku mpande zose. Uravuze ugenda Rwanda ubonye cyane. Nimba kuko yarabikoze. Ntabwo ndi kuvuga ko yabikoze. Nimba kuko yarabikoze. Bibyaye meze nka kwa kundi Imana, urukumva mwije urusatani yigeze akarakajya he. Imana igahita imutunagamo. Dore ngo uti satani wasugushije ishyano. Uri kumva? Dore hari abatipe urumva babazwiho gukora amanyanga. Akigera hano mwicaye amaho bati muhishe telefone zanyu. Ati ya ngicyo uri mu gifate ni. Bati muhishe telefone zanyu. None se ubitekereza ku mpande zombi. Reka tuvuge yuko yabikoze. Nimba yarabikoze akaba atarihari. Wasubira Rwanda wogushishaga. Nati hano. Noneho nimba atarabikoze akaba arengana. Tugize amahirwe azanye amafaranga kuri muri Amerika. Zose ko urumva zitandeba ntacyo yemera. Ayakuye muri Amerika azaza yongera yakumeneho. Urumva atari inyungu se. Inkuru z'uyu munsi zose nuba ntacyo yemera. Ubu se abantu barahisha iki? Ko abo basore bajyaga baza tugahisha amatelefoni. Ubu noneho urahisha iki? Urahisha iki? Ati wapfa nuza ariko bana kakubwiza ukuri ibintu biba ibintu bitangaje ba hari ama tweet ari tweet nago yakira tweet yakaro kwivugira kuri televiziyo niyo mpamvu Imana yaduhaye ibitekerezo kanyihorera agahinda se ko kakwishe kagize indushye ahubwo ukomeza ubwo nyine nimba nta kundi ubwo rekana narekere nta n'ikintu ndongera kubivuga ubwo rero ni ukuvuga ngo turyamire ijanja tube maso nyine mwebwe nyine mwenyine mugenda mwasamye nyine ubwo ngubwo abasaba n'ibibazo tubwire ababyeyi bahisha abana cyangwa abakobwa babe hafi y'abahungu babo sukora kurumva impande zose zireba ibintu bigiye kugira iwa Ndabaga ni ibibazo mu yandi makuru reka nkomeze ngutemo no mu yandi makuru intebe zigiye kubura akazi umuhungu wawe none yaje kwenda ejo bundi nahoze nkubwira Peter ndakubwira nti ngiye kongera kuvuga byo bambujije ndakubwira nti ukumva hari abantu benshi hano mu Rwanda bari muri business ariko batazi gukora mu buryo buri profession hahandi ushobora gusanga nka 1:55 AM isinyishije Kenisol ariko bigatangarizwa muri Kenya nta tangazo ryanditswe nta press conference ntaki noneho kugira ngo ubyemere Kizi yavuye muri country record ariko yabishyize kuri story ya Instagram muri kubyo kintu tennis fresh fresh gute se yakoreraga company izwi country record ni company nini izwi na ubwo ni brandi ukumva bagira uburyo batangazamo amakuru yabo oya ari amakuru ya business buryo kuzatangaza yuko wabyutse ntabwo ari kimwe nuko uzatangaza ibyo byanditse ngiye ndumva nta kintu bitwaye kuko yabitangaje njyewe nimbyuka babo nka posting ati mana warakoze kuri stati yanjye aho ni sawa cyane ni ibyiyumviro byanjye posting ariko ntabwo nzabyuka mite posting ngo navuye ku isibo urukumva isibo ubwayo nta kintu twavuganye nta kintu yabivuzeho nigire n'iki bivugwa na nyuma yaho ninde muka mbikoze bizamera nka isibo nta kintu yari ifite nta mari yari ifite n'ubundi buze ibintu biri misibo kuki ubizanye misibo koko isibo giye ishyira mu cyumba cyayo uyihe icyubahiro cyayo umunsi wajya munari amavuvu ikagira ageze nitonde isibo wihoreye umunsi isibo isibo ni ibindi bindi kizi se si yavuyemo ya GS ntabwo mwe ariko Kizi nawe umaze kutubana mwinshi ubwo gute ntago nshidikanya gukora imiziki neza ariko nawe biba bimaze kuba gukora imiziki neza kubera iki mutarakorana none si abantu bose bakora neza nzakorana nabo mpapu ariko mu Rwanda ntago baba ari benshi cyane yego wenda Kizi we ninge wabishatse ndabura ninge wabishatse ndabibura ngaho ndebera ariko abantu bose ba rese Kizi umaze kutubana mwinshi Peter reba kweli
kizi wo yagabanya kuri story elementi arasiba posti ze na ugasiba elementi akava muri 155 na ukava muri couch shaumaze kuba mwinje eh cyakora harakana taradutamo harya buriye we hari sheri yari yatubwiye eh kandi kandi elementi yaragiye muri gym na kiza akajyamo eh ko ari ikibazo ya mine elementi akajya muri Kenya kizi na akajyayo oya ariko kizi yagiye kubera ko elementi yari yabuze ngo yari yaranze akaza siko se bavuze hariya nida bagiye yo mbere yundi elementi ni kizi wagiye yo mbere elementi yagiye yonyo abako ubwo sinzi cyagiye binyima y'ikindi icyo bizino ko habayeho indege yahagurutse kanondere cyo zicyo harimo coincidence sha kizi bimaze kuba byinshi nta mahoro urimo guha elementi nukubera iki it's a business business umuhungu arabyumva business business umuhungu arabyumva new beginnings umuhungu arabizi arabyumva kabisa ura no kuvuga ngo ntago iri ntago iri ya deal ya element ari kuvuga kizi navugwe nawe man surumva yabacecetse gutya bari mu gihombo yabari mu gihombo ah babugumye bavuga element wenyine ngo ngo ntuza ngo ngo afurugako ngo avuye muri 155 ariyo asanze yaravuyemo inde the element yavuye he muri 155 yavuyemo cyara cyane ntago yavuyemo ntago nasanze yaravuyemo ubwo rajyaga yarakirimo kwa ari video nabonye element sha nabonye ameze nk'uwavuyemo oya ntago yavuye uvuze nasanze cyangwa makuru ahari cyagiye njye ubwo nasanze akirimo oya ndikubwira wavuye hano ejo bundi ugiye kudukorera inkuru ubucukumbuzi uturebere niba elementi akibi muri 155 the elementi njye narabikubwiye nkwerekana tweet na I mean na Instagram post bashyize ya kamera bari gushyiraho kwiri kugaragaza nkaho mfite umujenya ubundi se urabonye ko ayo ngo narakaye nisa gatoki kamenyere gukomba ni gahora gaje narakazwa n'iki se nyina gatoki cyayihorera iyo ngiyo shira iriya nituma abantu babona ko ntarakaye nze kamera zuko muri mu kunda akaza ku ntege iyo kamera y'umuntu warakaye bari ngiye yihangiye kuvuga ikintu kirakaje eh gisaba ko umuntu ari seriye naraka video nabonye ke ameze nk'uwavuyemo se nwese wabonaga yananutse oya kuntu yabivuze yabivuze ngo wari ngo ni mu rugo ngo nta muntu ngo uva mu rugo eh kariya yakoze noneho ibyo niyo ngiye kugera rero nta nubwo noneho kizi yashyizemo n'ibyo by'uburyarya byo kuvuga ngo mu rugo nta muntu uva mu rugo n'iki yavuze ngo I'm no longer part of Country Records team ntiyabashimiye ntabwo yabashimiye eh yavuze ko we yavuze ko byari byiza it's been an incredible ride and I appreciate all the love urukundo na support bamuhaye exciting things on the hall yeah horizon cyakurize icyongereza hano kiravuga urumva nange ntatagiye kuvuga nka Semungu ntago biguha amahirwe yo kuzakora kuri Yago TV show nitangira kuvuga mu kinyarwanda mu cyongereza ko Yago ampaye akazi wenda na sinajya nzinduka buri munsi ariko iminsi imwe n'imwe yayo iminsi ya mbere karushye sawa nkora neza uvuga nka Semungu usomiriya text twumve nk'umuntu uvuye muri Amerika umuntu uvuga icyongereza wo muri Amerika erega bagiye muri Amerika bose ntabwo bagaruka bavuga nk'abanyamerika biriya bintu bisaba kwiga ese we ntabwo yabanaga n'umuzungu ntibakomunikaga none se wa muzungu we ntabwo wari uri ku igare yive ntabwo yavuganye n'umuntu icyongereza amubwira ngo watch watching me ntabwo mesaje yatambutse ngo human naho amasaha yagiye amasaha reka turirimbeho gatoya reka tubonye turirimbeho gatoya sibyo tutwakira umutumire ubwo ngubwo ari ku kintu tuva kuri inkuru dusoza ndagira ngo nkubwire yuko wenda tuba tubiciyeho tubyita blog ni iki urumva ariko ibintu bya production aba bahunga ahubwo batinze kuva mu mazu bakoreramo ubyumva nkuko nanjye mbyumva impamvu ni iyi production ntabwo isaba ikindi kintu kiyiheka bya hatari iyo production ari nziza iba ari nziza icyo ni kimwe ariko impamvu nyamukuru nuko buriya audio production kuguteza imbere ukorera undi muntu n'insaza biragoye nujya gucunguka rero mu producer bagiye baba successful hano abenshi nuko bagiye bakikorera kuba successful mvuga in terms of money amafaranga
bigusaba bwa bwigenge buhagije kugira ngo ubashe gukora umushinga ugufitiye akamaro apana boss ubara indirimbo zingahe wakoze mugabane pourcentage yishyure rent cyangwa arebe umuriro ugenda n'ibindi n'ibindi byinshi anabashe no kunguka no kugaruza ibyo yashoye kuko ushobora kwicara nka producer Crema ukavuga uti ngiyewe ngiye kumara umwaka nakora indirimbo ariko hari ikindi hari projet runaka ndi kwirukankaho nzakorera abantu runaka izaza ikangira undi muntu ikanama amafaranga rutewe nari kuzakura muri production ibyo rero ntago wabibwira boss wawe ufite iyo mibare ngo abashe kubyumva icyakabiri kimwe mu bindi bintu bizamura aba producer gufata umuhanzi akamusinyisha cyangwa bagakorana deal ndende irimo nuko producer agomba gufata kuri royalties z'umuhanzi kurya ku mafaranga yo muri concert y'umuhanzi buri kintu cyose umuhanzi yinjije producer akakibona minyungu nibyo bintu biteza imbere aba producer nago batezwe imbere n'amafaranga yo kuri reception kandi ibyo bintu ntibyakorohera kubikora ukiri mu nzu yabandi none irimo nabantu benshi yes nyinshi gusanga arimo nk'abantu benshi nk'ubu ku country record yarimo aba producer bagera muri bane none se kane gutanga urugero rwa 1:55 AM bora mu makosa uzakora ukajya ukunda kuvuga ku bakire cyane ingero zitari nziza oya urwo rugero runtangeho uri kumva umukirere gari giye bashobora gukakata ko ngaho ko wavuze tawavuze ko ari urugero muri macya rero aba basore igihe cyari kigeze kuri bo kubera ku mwana agira igihe abakeneye gukambakamba akagira igihe abakeneye kwicara akagira igihe abakeneye guhaguruka akagenda n'ibindi n'ibindi rero nabo ni muvu barimo kugenda bakora zo kujya kwikorera ibintu byabo abantu benshi bagiye banavuga ngo elementi ngo dore ngo agiye ngo mukuririmba ngo umuziki wacu ngo arawishe ngo ubusazongera gukorera abantu indirimbo gute uri kumva ariko nimwibaze ese elementi ni wowe nije yitaye ku bibazo by'abandi kuruta uko yita kubye ahubwo se elementi wabashatse kuvuga ko ari impyisi elementi ni umutungo rusange oya abantu n'imirimo ibiri ya nani wari upyisi ntabwo ari umuntu yaririmba kanacuranga byarabishoboye none se byo kuba yabikora icyarimwe ibyo simbishidikanya icyo gira ahubwo ikibazo nuko abantu bavuga bati kutadukorera indirimbo ukaba wigire mu byawe aho tuzongera kukubona dukorere hari amasezerano nari yabahaye kaza bakorera se mpaka none se nyine we ntago akeneye kwiteza imbere yitekereza akore muvuze muragira ngo akomeze yubakire imisure n'imirizo se akomeze yubake iz'abandi ze zimerewe nabi ibyo rero ni ukuvuga ko kugira ngo abashe kubikora bisaba iyo freedom cyane freedom cyane ikibi ni ukuva ahantu mu buryo bubi ariko ubundi kuba wakorana business n'umuntu ikagera ikarangira ugakora ibindi nta kiba kirenze kirimo kandi yavuze ko hari ari mu rugo niyo yanavayo nubwo tutazi niba yaravuye bakomeza bagakorana cyane ko na The Ben ashobora kubyungukiramo ariko twavuze ko ingero mbi tutaributse itange ku bakire ntabwo ari urugero rubi inyungu za nyine nagira ngo dore dukomeze ushyiraho ingero mbi urabona ko ubu ngubu Ben ntabwo yari kwinjira muri 1:55 ngo ajye kurikodinga kubera ko atari kwinjiramo se ewe data we baguze PlayStation muri 1:55 bashyizemo PlayStation ese ntabwo wabibonye oya iriya niyo guhoza mu marira ntuza urumva harya mvuze ni flow yari ngubanyije ururimi niko pifa reka turirimbe reka uriya musore yongera turirimbe Peter kubera ko Ben nge ubu ngubu azajya kwa element muri LSP ibaze iyi ndirimbo ya Ben sohoka irimo 1:55 AM si byari kuba ari fresh ses business ngende umbu byari kuba ari fresh ahubwo nge ariko se nanyiye kuvuga ngo bari imyenda yabiri kwiyongera oya byabipfuye niba ngo ariko zagenda akazaba yishyura urumva imyenda kuba yiyongereye se kandi niyihijemo imyenda ijemye se ntabwo uzi ko ibibazo ngo bihari ari The Ben ufitanye ibibazo na coach gahere by'amafaranga murimo urumva agiye agakora ntiyishyure se amafaranga ataba ari kwiyongera coach niyihangane yamburwe n'abantu twambura ni benshi n'abantu twamburwa
gato coach ihangane ubu ni nk'umuntu ndimo amafaranga ariko coach ukuna reka nkwibare gato afite ikizere ko nzamwishyura baba nkwibare ngiye coach ukuna ari mu business ari mu coach nyine ibintu bya business gutiri uri abuvuna tari yawe ubonye ko bitazaba successful mu matipu yose ajya duherereza yo gushora amafaranga eh kwata yarabibonye izo timu yatazi yavuga tu no musore ntabwo bizava Jewe dashaka no kuburyo kuko nta muganga wiganga kubwirira kuri televiziyo abantu ndimo amafaranga bose ko mbambuye official nta muganga wiganga kati uyivura nako we ari anazata babo No no. Nawe se pona ka video jo bundu mujama yari gucuruza igitabo cyanitseho ngo how to scam. Rano mujama ahita kigura agira ngo yirage kwisomera ikintu haba scamming. Afunguye asanga nta ipapuro numwe rwanditseho. Bari ba muscamming.